Eba na kwata basi rero ibyayo. Kipe yahisemo kugenda nta muntu ufite sibwo nyine nuko. Nubwo wakabaye dufite utubwira ikipe igeza cyangwa se kuri social media zayo. Wenda tureke wa mugani nta muntu ukoresha media office wa hari. Ari umutipe bita Samu ukora ama graphic. Oya na byose ni ubikora n'ama video analysis ni ubikora. Cyangwa se ariko se bazongeyemo na wa muntu ugikora ikigano cya police mujye mwumva. Cya police y'igihugu. Ariko bazafashe nuzo bakamushira none. Igisanzwe bavugamo na zagera amahoro. Dashiramo ni ikipe. Dashiramo ni ikipe. Inzagi kuri mupira bizi muri police bazamo baje bakajya bamubwira ati none se si uje dutanga amakuru. Niba bafite ikiganiro cya police y'igihugu gica kuri radio Rwanda. Uwo muntu bashobora no kumwasayininga mu kujya akora ni kumenya ibijyanye n'amakuru y'ikipe yabo ya polisi y'igihugu nyine polisi ifite tukamenya ibijyanye baragenda ku mafoto ya kari keza y'abafotoye polisi ngayo ngo kureka tujye mu rucaci muri kiyovu byayoga yoze byari hajemo yegere naho abo bize bitangiye aka kanya Karangwa Janine SG uyu nguyu yamaze gufata icyemezo cyo gusezera ku buyobozi bwo impamvu se waba wazimenye umunyamabanga yarabirimo neza ejo bundi abantu baramubonaga muri presentation reka duhere ku kuntu yafashije Kiyovu kuva muri sezishize mu byukuri uyu munyamabanga yagaragaraga rwose nk'umuntu ufite ubushake yari umudamu waje muri sport ukabona rwose ni umudamu hawe wa mwanya unani bize rwose tutabeshyanye ukabona ibintu arimo arabikunze arazi kuganiriza abakinnyi azi kubana n'abafana nawe umuhamagaye kandi n'abayobozi bose yagendaga abana nabo ukabona n'umuntu wanakwatractinga byaba nibyo kuvuga ngo abayobozi barabuze ngo abayovu barabuze wanatuma kwa runaka ukavuga uti ni urugero kwa Honorable Makuza akaba yajyayo akaba yagira icyo akora kandi ntanayarye akayagezayo akanayagezayo arabayabarira mufuka arabayatera imirwa uyu rero rwose njye wa bigenze bite mu gihe yari afite ubushake bwo kugomeza no kuba yaba muri Kiyovu Sport we ku giti cye ngo yeguye ku ngo hari izindi nshingano agiye gukurikirana ubwo ni kubu z'akazi ke bashobora kuba yahinduye n'inshingano mu ibanki akorera simbizi ariko nanone wasesera muri Kiyovu nyuma yaho bazaniye ngo umu CEO utazi iby'imipira uri aho ngaho rwose ku isabato ntuzamubaze ngo ugiye kumubwira ngo umukinnyi ngo arasinya cyangwa ngo yici n'iki arabwira ati usinye cyangwa pyose ibyo birakureba amakuru akavuga ko uyu mugabo ngo ananiza aba bantu bo muri komite b'abanyamupira mu bijyanye no kubyemeza no gufata ibyemezo byihuse CEO CEO ubona kandindiza urumva hari president utaboneka kenshi oya CEO w'abakinnyi babiri bamaze kumucika ariko president niwe washyizeho uwo CEO ngo arabwo CEO w'abakinnyi babiri bamaze kumucika byose bibarwa kariwe niwe koko hari Iradukunda Eric hari azana Placide urumva hari na wa mu defense rero ndasiye sinye muri namuko inde wa wundi ucyaje burundi wari wamaze imisa akora imyitozo muri Axis niwe wa mu Nyakamerun ubwo rero abo bose ngo ukuntu ngo hari nabo yabwiye ati toni musinye cyangwa mugihorere yasi bitin mvugo y'umupira mvugo y'umupira yeri hasi urumva muri make ni umwe mu bashobora kuba batihutisha amadosiye y'umupira w'amaguru atari uko wenda hari urundi rwango kubera ko atamenyereye umupira cyangwa arashaka gushyira ibintu ku murongo se cyangwa muri za transferi umukinnyi utamukubisubangura wabangura z'amafaranga bayafite abahari kandi bari ugusinya cyangwa se kacunge neza ushaka gusanga oya buretse akaba ari nk'uku akaba ari ku isabato bazaze ku wa mbere mu minsi y'akazi kandi ibintu by'umupira urabizi ko biba ngombwa ko ejo bundi ntiwashimaga perezida uko amwemera ashaka gukira ibintu ku murongo perezida nawe reka nkubwire rwose ejo bundi ubwo se siwe wateguye kirakira ibintu byacyo bikajya ku murongo ibyo uvuga fose oya ibyo bintu uvuga umuntu wateguye kirakira ni uko twabisekaga muri APR ari umupre ari abantu baba bazi kuvuga sibyo ugasanga mu kuvuga ukavuga ati niwe mukozi sibyo ariko gushyira ibintu bikorwa na APR bafite abo bavugaga sibyo bazi kuvuga iyo bageze imbere ya chairman taba n'abakozi mpuzamahanga ariko bajya gushyirwa mu bikorwa ibyo ugasanganya amadindizi ujye utinya umuntu njya guheba umukinnyi bati umukinnyi araje ngo asinye n'urugero muri za transferi nongere mbigusubirire transferi n'usinzi umukinnyi araje gusinya muri iki gitondo ngo ato ngo azaze ejo
ukagira ngo ni wewe wenyine umushaka. Cyera nitwabisetse Prezida Rayon Sports bavuga ngo ntazajya kurariza. Ibyo bintu urabivuga kwiki? Uwo muntu urumva ikipe yajya mbere. Oya mupira bisaba ngo ukore amanywa n'ijoro. Kwihutisha no kwihutisha amadosiye. Ariko se je ndareba ari no kuharizo yakoze se. Ba Cedric kubasi. Cedric se arafite ikipe yaragiye burinde ngira umukinyi wedi yakoze mu. Uwa mucitse. Uwa mucitse. Reka cyane twakubaje cyagukundirike Feresiani urumva? Lewo na Didier. Na Didier mucho. Mucho Didier Placide. Erega nabambonye habuze gato. None bari bagiye. Nabambonye habuze gato. Nuko banyu bahitaga bavuga bati abantu muri komisiyo. Mirizi yari yamukonvinka. Bingingaga bamubwira amukonveka na free nta kitu utanga amafaranga ari umugabo sindamenye imikorere ye ariko niba rewo nidasi genda genda kubiwe nidasi yavuze niba ushaka konveka uyu mu president ari kuri gahunda ashaka gushyira ibintu ku murongo niba vite si ushaka guca kavuyo oya president arashaka gushyira ibintu ku murongo ariko nawe bisa nibigaragara ko akeneye umuntu w'umunyamupira yizera yari yamuzanya mwize niba uwo muntu ari strong mu jama project tugira ikibazo cy'umupira wo mu Rwanda cyo kutizerana twese tumeze nk'abahaye twese twabaye ibisapo cyane mvuga ariko uko byagenda kose twabaye ibisambo twagira Faustino iyo ukorana n'abantu ugomba kugira mu wo wizera kumva ko abantu bose kuko biri bube nk'ibya Juvenal n'ubundi biri bibuze kurangira David asigaye mu biro wenyine n'uwo musi wo utazi iby'umupira abandi bose bavuze bati kuko yesi n'abaciyemo urumva n'icyamari n'abagiye se abo ba vice president nabo bakavuga bati se ibi bintu turabigumamo kandi bigaragara ko wenda uyu muntu washyira kuko ayo ubwo muntu wabona ashaka wenda president barashaka guca imikorere ya kera ishaje leonida barashaka guca imikorere iri classic leonida sinana kubwire gutyo uyo mudamu nawe barabandi bagiye bano bamuhire n'abandi komite ijya kugenda nawe bamusabye ko yava muri komite yari yabanje kunangira yagomba kuba yasezeye muri ya komite y'abanuzuriya wagiye uyu perezida inde Karim yarifurizaga cyiza cyovuga agomba kuba harika ikava mu bibazo ayitererane urumva yarwanye nibyo ariko urumva ko ashobora kuba yageze akabona ko n'ubundi bashobora kuba baramwangaga muri iyo komite batari baramushyize muri plan yabo ari muri Erika da ikibazo rero muri iyo komite uvuga n'abandi yukurikiranye none se nta lobbying yabaye urumva icyo nkubwira uyu muperezida ajya kujyaho nta lobbying David yagiye akoze n'abantu bagomba gukorana uyu muperezida ashobora kuba nta muntu yizera muri aba bantu b'abayuvu nyine bitewe n'ubungosho usanga na Janine yamunanije rero nagenda avane nk'umuntu iburayi wenda w'umunyamupira ubizi aze bakorane ariko kumbwira ngo ugiye kuvana umuntu wisengeraga mu badivantisti wo muri korari wenda yize ibi bintu ibi nibi ngo araza ashyira n'uwo mu bikorwa ibyo mu mupira Kiyovu Sport ahubwo yewe sinzi ukuntu biri kujya mu isengesho none se hari ikindi bizajya mu isengesho nyine nta ariko mwe Leonida natwe reka tugira pressure ubu muntu nta n'ukwezi aramara muri office ubu tuvuge ngo ntakigenda nta transfer ni ikintu gikomeye Faustino ikipe nta amafaranga arafite niwe wagenda kubivuga umuntu utamupimiye kuri transfer se reka da abangaba bashakaga za ebyiri n'ubundi benshi ni utudenideni kwari ukuzuza gusa gusinya kontaro uya benshi Kiyovu Sport muri ababwira ko izabaha amafaranga y'ukwezi kwa cyenda n'ubundi ni utudeni rero nta madeni n'ubundi reka duhe umwanya perezida mushya buriya afite ibyo afite karita mubonamo reka nisibyo twasesenguraga kuri aperi uyu perezida mushya ni wizera cyane umutoza ndetse n'uwo CEO iyi kipe bari buyito batu bahubwo bari buyigira akajagari karuta n'akahozeyo byanze kunze komite babatoranye mu nteko rusange ugomba kuyizera uko byagenda kose bagomba gukorana cyo cyiza muri administration y'abantu bari kumwe ugomba gukorana n'abantu bakoranywe kumvira ngo bazanye CEO ngo niwe uri bwizere niwe uri bushyire mu biganza ntari bwumvira abandi icyo bari bumubwire ariko nanone nk'uko bivuga uko kutizera na guturuka he gutuka ko hari abantu bo mu buyobozi bashobora kuba bagikorana n'ingoma za kera bagashaka kukunaniza umva nahandi hashobora no kugiramo ikikango cy'Kiyovu Sport ejo uyu mugabo ko ejo ari bujye muri Canada hagasigara aba bandi azagenda uwo CEO azasigara ari uyobora ikipe harije kuwa gatandatu ngo ntagakora yagoze ikipe n'igi bifite match kuwa gatandatu nta bya essence nta bya amazi ubwo nawe ngo yaravuze ngo itangazamakuru ngo ntashaka kuryiteza ariko n'ubundi rizakotaye rizakugwa mu biro kumugwaho mu biro yes ubwo rero nibyo mu rucaca muri Kiyovu Sport ukwibara cyayaringaniza ntarasinya amwe yagiye ajya mu tudeni no ku
Gerardo Kritomanye yakivikora bwo nabyo abayovu nabo rero nibikubita gashi haze kumva barimo baragenda uvuga kuti SG yashaka kugenda bakoraho si ubwo we niwanamubwira ati genda dushakira umuyovu asubugara nabazi arabazi se reka nabyo ni ikindi kibazo ariko ubwo wabona ari umuhanga mu bya projet umupira wacu wabona ibya projet abizireho nita umupira wacu usaba ibya projet simbyanze umupira wacu usaba kwegera abantu atashaka kuza ariko nabo nibazireho nita hejipe rimira jya mu murongo Ikipe iragerageje byibuziza nabo basugira zana bane. None zaba uragira ngo bajye kugukura mu rugo niba urumuyoza. Ora none ikipe itaritoje ngo ikine n'umukino w'igicuti numwe kuwa gatanu ejo ayisigari ejo bundi ayisigari igarike. Nababake wabakura he. Kugeza ubu ngubu none igikomeye. Nibyangombwa hari kwibazwa uri kubihirimbanira abarundi bagomba kuva Burundi. Aho kugira ngo babaho dufaranga duke two kujya kubishaka. Perezida yashyizemo amafaranga nawe ubu perezida nawe wa mugani wawe si uramubaza. Ejo bundi wambwiye mwambwiye ni mwanyamaganye. Oya kuyashyiramo si ikibazo. Ahubwo we nagure mu mukinyo ngari kona bicho. Oya sicyo kibazo kandi abakinyi barahari ahubwo ikibazo ni imikorere n'imikoranire. Bose nagafaranga. Bose nabwo si bona mu raporo yacu. Nkuba bahari abarundi. Ubuse mutoza nabimubwira. Umva samakuru mfite abarundi ngo bakeneye nibuze udufaranga twatuma ibyangombwa byabo byoherezwa. Online kugira ngo bigere Kigali ariko hatanzwe amafaranga birumvikana wa nama kuri umuntu abagenda kurura ariko si baravuga ati nimugende mujye kubyizanira tondi nimugende mujye kubyizanira giwanyu amafaranga turabaha iki bazahagira umukino wa mbere wagize gute warangiye ubu sinzi niba bafite ibyangombwa cyangwa se kiyovu ifite ibi abafite ibyangombwa buzuye kururiya mukino bazaba bakinamo na Kigali sinzi ruri no kubihimbaniramo Okay, kono urucaca kabisa. Eh? Ah. Match ya mbere ko numva iri bugore kiyovuze. Nejo bundi kandi ntugira ngo nikira ni kwa gatano. Ariko abo bazakina ndagira cyarwaye rase yo AS Kigali hari cyari cyajya. Nabarwaye babiri. Ifite abanyarwanda benshi. Nabarwaye babiri ejo bundi muhazi ni ayiti kuyesa. Oya urumva kiyovu ifite abanyarwanda bake bujuje ibyangombwa. Ubwo ifite abanyarwanda bake. Ubuse cyovu ni ifite 11 bahagarara mu kibuga bagaragara Jihad umuteretse hari aba makenzi ni bakoze imyitozo. Baresese tukababara. Ntibyoroshye. Batazi yonge abanyamahanga umubare nago byababoneka. Ushaka kubabona ariko batari ku myanya iringani. Jihad. Makenzi. Makenzi subwo ajya nyine nta kibazo. Nta kibazo. Arije wasanga rutwango mwana wa David uyu wavuye muri Bugesera gatatu. Kamoso. Kamoso. Niringiro David. Eric Mutima defense na kibazo nakazindu abakigendera ku mwaka ushize eh na kibazo abakifite na kontra abafite nta kibazo nusha kwishize kazindu na DM kazeje dicie ya kadushema abanyarwanda babiri kazindu na DM hagati mu kibuga nambonye regisi yajyamo bose ahubwo mbonye namushyira hagati kuko uyu Jospe mushya ntabwo byango ngo ubwo we narabibona oya ahubwo keretse DM ni washyira hagati ahubwo DM ni wajya mu mukase sawa Bayo na afite ibyangombwa. Bayo. Ubwo imyitozo ari miki? Reka tambwe ni ufite ahubwo kubarusha. Ni we nguruka. Bakaba hari Cedric imbere ye. Cedric ndi. Saiti si se gusa. Ami Cedric. None se we byangombwa arabifite. Arabifite nyine. Kazi si se. Yabiburira. Ubu tubi deposa muri immigration za ukanye. Nta byitondeye mwa bantu. Ibi de. Wogi pamet sina itayi bona na kazi ejiti. Ayibona te se bihita biza uwo munsi. Oya ariko iyo babinyose nari sanse basi. Bese gahuta mu Rwanda. None se extradicas ye judiciaire ayikura he? Mu Burundi nyine yasangwa yifite isangwa akoresha. Ah, ifite garantie. Na nyine ubwo se yagiye gusinya atazi ko aje gomba kuyizagira naga sinya zo sinya mu Rwanda. Cedric amaze iminsi mu Rwanda byo bintu ndabizi. Ngaho reka dupfe kumubara ariko nubwo nge nta wenda utabibara. Turaza kubikurikirana wenda. Sugire Ernest ntahari? Barahari. Na Desire umusimburawo? Barahari na Juma ku ruhande na hari Ramirez nta urimo Ramirez nta ugihari Juma ku ruhande rumwe nta urumva atarabo gusa se wa mu matata nako bari muri cyo wa munyagabo nta byangombwa yabonye wese urumva yari yabibona ntabwo yarabibonye so wabumaze imisa none za cyovu nifite umwe ariko yuko baburi bya none za kabare yo babibona iyo mutaremeranya gusinya ubu kigerageza cyovu abenshi uziko bari mwigerageza none vuye ko cyo wa munyagabo se ntari mu bo ba presence
barabati ya presence nabo tuvuge niba barabazatasiyo yabaye ku gatatu nta controller abasinyi ari nabakiza muri geragezwa ko ari ibyo nibyo nago bibura ko yari lista ya turi kuvuga byibuza abingenzi ya ko ari nyamukibuga 11 nabo yagana mukura nabo kuregeze gutangira championne kinisha 15 nabo nabazimbura bari none sini fita banditse muri junior yayo oya nakiyo vumwa kushize yatangiranye niba ari 12 nubu na junior yawo nabahari bise banditse ariko ntago wakwifuje gutangira nabakinyi bake kandi ufite benshi nyine nibyo nago ariko nini tubikigiye ariko twemo tureba ishobuka ndaza kujya kuri stade ndaza kuzaza kuri inkuru aha tuyizindi rero dukatire muzindi ubwo Rayon Sports yo ikomeje imyitozo ariko kujya kuri komite nubwo tuvuga ngo hari CEO komite ibigomba kugira umunyamabanga wayo kuko uwo ni umwanya nyine utorwa niki utorwa na komite na utoranwa na komite n'aba president n'aba vice president ariko si wone si yo akamukozi ariko ndabona umwanya w'ubunyamabanga uri muragenda ucika ntago wacika ariko areka n'ahantu henshi uri gucika none se komite ubu sumu wavuga ngo umunyamabanga wasimbura muze cyawa yanga wasanga babaye ariko bagenda bacike muri ibi bintu bya si oya urumva usanga abo bantu n'ubundi nitegeko rero nida niyo mpamvu muri reference license iyo ushizemo ko ari siwo ukabyandika n'ibyo babara sibyo bivuze ko ari secretary n'ibyo babara erega mutangaza nitubireba neza abo bantu bagomba kurangira bagonganya nta nubwo babana mu ikipe oya muri za committee babana SG secretary muri committee za statine muri committee za statine mutarayindwe statine za association muri statine za association oya turebe ntibahuje simikorere oya nago muri barayihusha ikare kare executive urumva ari ne secretary mushingano twavugaga ejo si iwo nakurikira ubuzima bwa buri munsi bw'ikipe n'ese bose ibyo ashaka gukora oya oya tuvuge mu mikorere y'amakipe wijya mu mujya SG ni umunyamabanga wa committee wa association ukora nota muri football club akora iki muri ikipe y'umupira w'amaguru nawe ahabwa raporo nawe siwe uriya komite kugira ngo ikurikirane niba koko iyo kivu ibayeho neza cyangwa se iyo kipe ibayeho neza nawe akazi ke nukwakira raporo nawe n'umuhango nka komite foste mutangaza uko tubaza aba SG bakera ni uko SG inishingano yipanga kamarade yakoraga ati abo bantu babiri uko tuzi sirikitiri uko umupira wacu uteye yari umuntu wa komite ntabwo yari umukozi ibyo muvuga ni forumalite byo mu nyandiko abo bantu ni babana hari ikintu utari kumva Faustin ni ukuvuga tuvuge habaye inama ya komite executive oya tuvuge muri Mercato muri Mercato SG yabura kugaragaramo oya yagaragaramo nk'uko n'abaprezida bagaragaramo oya ka prezida saragaragara cyane ariko se tuzakubwira nakubwiye ngo habaye inama si ngombwa ko si wayitabira ya nama ya ninjoro wenda oya inama ntakimaze ku ikipe tuvuga ibyo ibya Amerika tubyo nibyo abantu bapfa birimo amafaranga mutangaza avuga mu kugura abakinyi sekretaje naye ntabwo azazamo Azamo nkande siwe ni uzazamo siwe ni usanga ari umukozi ni ugomba aho rero niho bagonganira ntabwo bahuze nagubera iki oya kuvuga ngo umukinyi ngo ninde ugiye kumusinyisha reka nkubaze komite executive yo iravuga iti wenda tugiye gusinyisha Faustin turamusinyisha twiyemeje miliyoni 20 abo nibo bayateranyiriza abo barayateranye bakayoherereza nde CEO niwe ufite bya byangombwa byo gusinyisha niwe wemere kujya muri ITC byose aho rero reka muri structure y'umupira wacu ntago ibyo byakunda byore nyine ubundi ise sekretari mu mupira ugezweho yakabaye ari we buzima bw'umwiki nushaka bizane muri ariko muri association muri tuvuge SG nana sibyo si wowe urushinzwe ibikorwa by'ikipe ariko bari bafite umugozi nyine siwo ariwugura ni logike yoroshye umupira w'iki gihe ntabwo yanga wayumva na ngo sekretari jenerali arari umusaza nakubajije Faustin komite egizekitifu ugiye mu nama ninde urakora raporo y'iyo nama ya komite egizekitifu ni siwo kuko ntabwo ari ngombwa ko siwo aza mu nama ya komite egizekitifu nako nta nubwo agomba kuzamo ibyo by'inama rega ntibigora nibyo by'inama sugira ngo bigora amakipe ikipe sugira ngo ikipe sizandika minati ko ari inama nyinshi zibera mu tubari bikarangira bivugira bati turaguriye umukinnyi umupira wacu mutangaza kamarade se wakoraga byose muri APR buriya kuvuga ngo tukuzane siwo yari umukozi ntabwo yari yari sekereteri wa APR katugende dukatire muri Rayon Sports yo ni imyitozo ikora ku munsi w'ejo imiryango urumva ya association urashaka kuzagenda ukabibaza muri RGB igira abasekereteri jenerali urumva
kireke yo mivanye muri stadium. Ibyo regani formalite. Je nakubajije mujye kuri tere mu kobya pure. Niho rero niho ubona nabayagonganira. Muri komitore pike. Uwose uwose waramubwira ati kashe. Muri komitore pike. Uva mubwire muri komitore pike. Aricyo wabwira. Utangaza niba bavuze bati. Aricyo fosite wakwirukana n'abasinyisha president. Uretse gato. Aricyo wakwirukana n'abasinyisha. Tujye gusinyisha sugira. Hari igihe nana ashaka kubibwira uwo CEO. Ntago nanabireba. Uretse gato. Ah batabireba. Ajya mu nama ya komite. Uyu mupira abantu bawujyamo ni icyubahiro kiba gikenewe niyo nakubwiye ni abantu bagunganira ubu Rayon Sports yizaniye SG yabaho na secretary Primana kabaho Patrick namenye si SG oya kwa Jean Fidel ni twara tuvuga ngo inzego buretse gato buretse gato urakoze zana siwo muri Jean Fidel inzego buretse zana siwo urebe ko atagongana na nani stati yawe watarahinduye secretary akabaye bawo namukozi namenye stati gene namenye nge navuga ko akora nka CEO ahubwo hakenewe secretary usanzwe hakenewe secretary usanzwe wa komite executive ukorana na Fideli muri ya nteko rusange secretary azajyamo uziko CEO atajya mu nteko rusange yabajya gukora ikize raporo aba yarazihaye abo muri komite executive bakajya kuzisobanurira inteko rusange bamuhamagara bareba nka budget n'iryo bamureba ari yagiye kudefenda gusa ariko secretary ari cyo rero fosite nyo muri strictures zawe na ba vice president wabirukana ba trezorier wabirukana bati uyu CEO ni yo trezorier yo oya abo ngabo bahari nka bajyanama ba komite CEO adefana na budget ubwo trezorier yavaho urumva CEO ni umukozi wa buri munsi wo mu biro by'umwahandi ariko iyo budget ni ukenewe oya CEO ibyo bindi ni ibintu biri classic by'imiyoborere y'amakipe CEO ashobora kugena budget akayereza trezorier akayicishamo akamubwira tongeramo ibi cyangwa ibi bikuremo sibyo akabwira secretary wa equipe wa muri board sibyo akamubwira ibyo bigomba gukorwa secretary akamubwira ati oyikora ibi n'ibi ibyo byabaho ariko si watandukanye na secretary wa equipe bisanzwe nka first nibango nubona nkwitwa Jado muri komite olympique ni umukozi umeze nkaho we buzima mu munsi wa komite olympique ariko kajangwe ni bivuze ko oya je nakubwiye ngo ibintu nashaka ni ibintu biri otskuru byakira ndo kuvuga ngo secretary niba stati niba yasenye nyine vuga ati stati zanyu gira umukozi uhora unagire komite nishaka igi yicari kuri yo nama twajya mu bya company ko turi mu kuvuga ngo Kiyovu tuyiseka tuyivuga Kiyovu ifite na board na bodi rahari urumva uti noneho bodi noneho kandi bodi ni rwego rukuru hari iki kora se bodi ni kandi rwego rukuru rwa hari iki kora se rwego rukuru ndareba ba bantu bari active mu bikorwa bya buri munsi by'ikipe niyo mpamvu rero nakubwiye ikipe hano mu Rwanda itunze umunyamabanga ikagira na CEO uko mbizi abo bantu bazagunga jenerali yirukanye jenerali gute none se wagize ngo urese nanjye nakwaje yamwirukanye kubera ko ari umuyobozi wa bodi none Nubango body hari ibari yoboye urwo rwego. Aha. Ngo rero iyo ni Kiyovu Sports. Umunyamabanga arakenewe cyane muri aya makipe abakomeye. Ngo bashaka umusimbura, bashaka umusimbura. Mu mupira wako bavuga. Ngo baranga Kiyovu ite body, yakaba ari body ariyo yicarekana shiraho mu mukozi. Hano ngo yakaba ari ari n'ubari president wakaba yaje kujya kumushyiraho. Ni body yakaba yaje. Ni body yakaba yuri mushyiraho. Ngo yani bashaka. Ariko kubera byawe n'ibya makipe. Ikipe president ngo ni umwihemera. President ngo ni umwihemera nta hembwa n'ikipe. Ubwo David agiye na CEO. Niho wasanga Kiyovu, Juvenal yari yazanye Emile. Ubwo sanga Emile ngo niwe nuzi. Ariko president niwe wizanira abo bantu muri iyo myanya. Niwe niwe nuzi. Ejo twatangaga inji. Ubu ndagurugero. Siwo Man United umunsi ufite uwo bita Dani Ashworth bamukuye muri Newcastle sa Jimmy Ratcliffe amuzanye niwe muntu yavuze ati niwe ngiye kubakira ibintu byanjye ariko ni umunyamigabane yakoze project ibyo nyine ni umupira wacu mubwira ngo uracyari mu bintu byawe zana siwo umuntu ukurikira ubuzima bw'ikipe bwa buri ibyo bya komite baganira bataganira ikipe ya Rokirisa neza ikipe irakina neza ibyo ngo bya komite olimpike inama y'ubutegetsi ya Beka yicaye inama y'ubutegetsi ya Beka yicaye yemeza runaka shaka marketing ukomeye shaka trezori ubika neza shaka na siwo umeze neza mutangaza ajya guha urugero rufatika inama y'ubutegetsi ya Beka Nini sito munyamabanga. Aye kana. Ibi mufite. Asohoka kuri yo. Beka. Nanga yora pepa usohoka. Ni ibintu bigenda fosite. Ni company y'ubucuruzi na muri ya association umva noneho. Hari board. Board bifite umunyamabanga wayo na committee executive nayo ifite uwayo.
Uziko na RDB gini na mayu uteje tiga ya sekretari wa. Ibyo mpira ni bashake ba CEO, bashobo ye, bashake ba technical director, bashake marketing manager. Kuja kutunganya ngo CEO ngo ninde ngo umunyamabanga ninde. Niba huza ndabaza mu rwanda. Kwa njiji. Izindi kipe zose zikomeje imyitozo ejo no gutangira shampiyona kabisa. Tuzagaruka ku munsi wa mbere wa shampiyona. Gasogi na Mukura n'andi makipe uko bizaba bimeze.